Eh. Wapi bro, aha boro ni harehare wana. Use nsimbutse nkavunika. Oya. Nkavunika narajya muri Genesis kuwa kane. Undebe Muhangi na Clapton na Ramujani na Pirate na Sengazi. Hano bakomediye benshi. Aya oya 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 oya. Ngiye kunyura hasi njye kanshigari. Singiye kuvunika narebye Genesis. I don't mind it, it's alright. However you cope, when you live in a place so cold. Hot. DJ wiyikuyemo gato. Maze iminsi mfite ibigeragezo byo gusengana n'abakobwa beza, ariko sinzongera kuko ntabwo tuba duhuje ibyifuzo. Umuntu ari mu byifuzo, ndi kwihana igihe ndi kwihana gucumuzwa n'iminsi maze ndi singo, nkumva ikindi kirihana Imana ibabarire gutendeka. Ibyo bintu bijyana. Ariko hari umuzungu muri karitsiye wakubiswe yotsa ibigori mu gasantere. Ibaza umuzungu wanterese nkabona nanjye ntibyavamo. Yarakubiswe afite ibicece mu maso. Ibaze yaragiye arabanza atereta karitsiye yose. Njye ndibaze njye kuki atanteretse, ngo yari yaranyibikiye kuko azi ko nta mwanga. Mperutse gusengana n'amasireyi rero. Umwe muri twebwe yerekwa umurozi, avuga nti turashize noneho uyu murozi se. Ariko mu bo twasenganaga hari harimo umusekirite usekirita ku karere. Noneho turamubwira, kuko uwo muhanuzi twamwizeraga, turamubwira ngo reka tujye kurega uwo murozi ku karere, ni naho uzamwerekanira. Tujyayo, tugezeyo dusanga uwabihanuye turamubura. Bageze mu mwanya wo kutwinjiza, igitifu arangije aravuga ngo musohoke murebane, murebemo usa n'umurozi yinjire. Turasohoka, mbona bose bari kundeba, ndababwira ndababwira ko mundeba cyane, barambwira se mani wakwinjiye, ndababwira hoya. Nyine mbonye banganjije ndinjira. Gitifu mbonye arambwira ni wowe umurozi, ndavuga oya ariko bambeshye. Arambwira sohoka ubabwire mwinjirane nanjye nirebere koko. Ndasohoka ndababwira muze twinjire sha, na gitifu ahise. Tukinjira baravuze sha muze kureba pe n'uyu nguyu. Ejo bundi nagize amahirwe Imana inkubita umudiyasipora w'umukiga. Ndagira ngo mwitonde mutuze tujane, ndagira ngo mubereke anaze hano. Ndagira ngo mu byubahiro bye ahaguruke aze hano mubereke. Umva munzanira agatebe uwiwanjye yicare. Ko numva nangiye kumagara. Murabibona mutese? Bamwe bari kuvuga ngo nta munya nta mukwa. Ariko Mana reka mbabwire. Se basi ntago ndi mukwahara. Ngo hose ariko Mana se noneho reka agira akantu avuga gato, agira akantu ambwira nyine. Rukundo rwanjye, bwiza bwanjye, bwiza bwuje ubwira, mukobwa bwuje ubwuzu, mubeza ni wowe ndebasha. Noneho nagukubise amaso, amazi y'urukundo anyuzura umutima, niyo mpamvu ntazakureka. Twahuye umunsi umwe, uyu mukobwa aranyinginga, arankurura, mbonye nta kundi namukwepa, ndavuga nti reka nkitemo. None rero ejo bundi yarambwiye ngo byari bimeze nk'icyayi kitagira isukari, none ngo araryohewe. Nawe uvuze ibintu byinshi kandi uri umu diaspora nawe koko. Uyu muntu yitwa Glycerine, ariko mba nibaza nk'ubu dushakanye twabyara umwana usa gute? Ni siraje kabisa. Ukinga.